Mwaramutse neza nshuti zanjye nshuti z'Imana mwabonye Imana ikingura uyu munsi nk'uko nari nabibemereye ngiye kubereka skin care routine noneho ya mu gitondo n'iki nkoresha ku ruho mu gitondo kubera ko bitandukanye n'ibya nimugoroba arwaye na gripe Gusa nk'uko mubizi icya mbere umuntu aba agomba gukora mbere y'ibindi byose ni ukwiragiza Imana mba ndi kumva indirimbo cyangwa se ndi kumva kanguka Shalom abanyiza kina gitondo muzika iganiro kanguka mushikiza na jewe Chris ni kumana uno munsi turi ku munsi wa gatanu nk'uko mubimenyereye ku munsi wa gatanu ndakunda kuganira cyane ku vyerekeye kwakira agakiza Of course murabizi nago akubagirwa ku brosa yego nago ari skin care ariko nibyo mbanza nyine kubera ko nubundi nabifashe muri video nago niriwe mbikata nyine ariko ya kugira ngo nanakwibutse kugomba ku brosa n'ururimi byose mbese umwuka mubi ukabanza ugashira mu kanwa urumva nunyemereho ngo namwuka mubi ufite mu kanwa urumva twese tura nyine buri muntu wese afite uburyo yire abyumva ariko ubugomba kwiyitaho no mukana so reka dukarabe mu maso rero nkoresha African black soap iyi sabuni mwarambajije ngo umuntu yayikuraye niba ushobora kuba wagera kuri Amazon iri kuri Amazon noneho niba urimo urashoppinga for African black soap iri pure iri pure nuzagure iyo mukara cyane buri yango ni red flag nago African black soap bari umukara tsiriri umukara like umukara ahubwo ibisa brownish ya nibwo ibari African black soap iri pure noneho ahandi dushobora kuzayikura wenda nazabibabwira mu nyine vuba hanga nzababwira aho ushobora kuba wayikura ahandi in person okay ariko for now reka dukarabe mu maso rero nkaraba African black soap ya nkabanza nkakaraba neza like nicyo kintu mbanza gukaraba sibyo ndi kubereka skin care routine ya mu gitondo ya ibyo nkora mu gitondo kubera ko murabizi impamvu ndi kubikora nuko hari nk'umuntu wari wambajije ngo please ngo ndashaka ngo umbwire ikintu wakoresheje kugira ngo ukire ibiheri guys murabizi ubiheri nari mfite sibyo nuko nihagararaga ariko ibiheri byari byinyishe inkovu zari zinyishe so niyo mpamvu nshaka kubisharinga with you guys niba ushobora nyine kubifollowinga nawe ukaba wagira ukuntu nawe nyine ukiri ibiheri byawe cyangwa n'inkovu nyuma ya African black soap nkurikizaho iyi sabuni ya Curology narabibabwiye ko nkoresha Curology niba ushobora kuba wayigeraho nayo narabibabwiye nyine Curology ni real deal kabisa guys uzayigure pe niba ufite ikibazo cy'uruhu ushobora gukora test yo kuri Curology bakakubwira ibyo bakakoherereza nyine umuti so nkoresha iyi sabuni nyuma ya African black soap kubera ko nzi ibyiza bya African black soap ndayibanza noneho nkakurikizaho n'iyi sabuni kubera ko deja barayimaye kuri Curology so niyo nkoresha bwa kabiri ubu ndabizi hano umuntu ugiye guhitambaza ngo kubera iki nkaraba inshuro ebyiri ntago ari itegeko gukaraba inshuro ebyiri guys ushobora guhitamo isabune imwe akaba ari ikoresha ariko skin care ni personal nyine care personal care ni nko kuvuga nyine ufite uburyo wowe ubi designinga bijyanye n'uruhu rwawe sibyo singombwa ngo ukarabe inshuro ebyiri singombwa ngo ukoreshe amasabune abiri guys nubyibazeho inshuro nyinshi njyewe nkoresha iyi Curology bwa kabiri kubera ko bayinyoherereje niba ifite benefit nayo niba hari ikigomba kuzamarira nayo ndayikoresha nyine ya noneho the next step I don't know impamvu ariyo nkurikije ubu ngubu cyangwa se impamvu atari byo nakoze mbere
nitanchira umuti mu kanwa nyine wawe ndi wo kugyanga umuntu adahumura nabi mu kanwa. Noneho the next thing ikinumara bwa kangaira bwa gatatu ku ruhu ni moisturizer. Sibyo? Byanze bikunze ubugomba gushiraho moisturizer, amavuta yo mu maso, guys. Habaho amavuta yo mu maso. Umuntu ashira ku ruhu rwo mu maso, uruhu rwo mu maso rutandukanye n'uruhu rw'ahandi hantu. Niyo mpamvu uzasanga amavuta amwe yanditseho ngo body lotion, andi yanditseho ngo face cream cyangwa ikintu, uko uruhu rwo mu maso n'urwo ku matako n'urwo mu mugongo biratandukanye, guys. Niyo mpamvu nyine usanga ushobora kuba uruhu rwawe ruti improving kubera ko usiga amavuta amwe ahantu hose. Go and get a face cream, a moisturizer yo mu maso, sibyo? Biragufasha, bizagufasha cyane kubera ko face moisturizer cyangwa se face cream it sounds like ice cream. Urumva uruhu rwo mu maso rutandukanye n'urwo mu mugongo n'urwo mu ntoki. So niyo mpamvu uzasanga bigiye bitandukanye n'abacuruzi cyangwa se n'abakora izo moisturizer nyine baba barashizemo ibintu bitandukanye bifitiye akamaro isura, bifitiye akamaro uruhu rwo mu maso kurusha uko byagirira akamaro uruhu rwo kuri rwo mu mugongo cyangwa rwo ku kirenge. So hano ndi kuzuminga uruhu rwanjye kugira ngo deja urebe ko it's not perfect, guys. Don't judge me, no judgment. Ntunjajinge kubera ko uruhu rwanjye it's not perfect nubwo nkiri muri process, sibyo? So nyuma ya moisturizer rero, nyuma yo gusiga amavuta, please guys, ntimuzajye mwibagirwa sunscreen. Sunscreen ni ibikurinda izuba, sibyo? After all thing waba wakoze izuba rikagukubita ku ruhu, ntacyo uba ubimariye, sibyo? Iyo uri guhitamo sunscreen ugomba kujya hagati ya 30 na 50 SPF. SPF, guys, sinshaka kuba complica cyane ariko uzajya ureba iyanditseho SPF 30 cyangwa se 50 nyine hagati yaho ngaho kubera ko iguha protection nyine. Urabona imirasire y'izuba nubwo waba utari kubona ko izuba rikaze wenda riri kugutwika, ariko at some point riba riri kwica uruhu rwawe. So sunscreen ituma iproteja nyine uruhu. Simply reka tubirekera aho ngaho, tureke kubikomplika. Sunscreen niyo guproteja uruhu rwawe kugira ngo rutangirika n'ibyo ari byo byose, rutangirika n'izuba, sibyo? Rero izuba ryica uruhu nubwo kubirabura tubineglija tukumva ko wenda uruhu rwacu nyine rudahita rugaragaza sunburn, kwa kundi uruhu rw'abazungu rwo ruhita ruba umutuku. Twebwe ntabwo ruba umutuku ariko byanze bikunze biba nyine ruba rwangiritse, sibyo? So think about getting a sunscreen ASAP, guys. Mbese vuba bishoboka uzagure sunscreen kubera ko niba wisiga utuvuta twiza ukaba uhari ukuntu nyine mbese wita ku ruhu rwawe ariko udakoresha sunscreen urimo urata igihe, sibyo? Icya nyuma rero nkoresha na karabero nako muri kirology, ariko I'm telling you ntabwo ari ngombwa ngo ibe ari marike runaka, ariko rabero ni ingenzi kubera ko ntabwo dushaka ya minwa iba igenda ivuvuka, sibyo? Ya minwa itari kissable. I'm just kidding. So muri skin care yanjye haracyari ibintu biburamo, sibyo? Ntabwo byose nari nabibona, ntabwo ndabigura byose, like eye cream amanuze like amavuta yo ku maso. Ndacyakora research izo nakoresha nziza, ndacyakora research zitandukanye ariko nzagenda mbaha update, sibyo? Mbaha na improvement, mbereka nicyo bigiye bimara, sibyo? So guys, thank you for watching. Kandi niba utarakora subscribe, ukore subscribe, please.
kore subscribe noneho ikindi nuko nabifuriza kugira ibihe byiza imana ibahe umugisha muhahe muronke bye bye.